Biteze. Ni byiza. Makuru. Meza. Ndashaka Papa Roje. Papa Roje. Eh. Naherutse yinjira, simbizi nimba yasohotse. Mundebere mubwire ko mushaka cyane byihutirwa. Eh. Reka ndebe. Sawa. Mwiriwe. Mwiriwe neza. Mwiriwe neza madame. Amakuru. Amakuru ni meza. Amakuru ashaka nde ko numva ndashaka Papa Roje umwana arabwo bagiye kumundebera. None ndabona ari wowe uje. Papa Roje. Eh. Roje umushakira iki? Ni gahunda njye nawe dufitanye. Gahunda y'ikizi? Ntabwo. Gahunda z'abantu b'abagabo se wa mubyeyi urashaka kuzimenya koko? Ni gahunda byose wambwira icyo gahunda mufitanye nta kubwira niba baboneka cyangwa niba atari buboneka. Oya, ni gahunda agiye dufitanye kandi ni njye nawe tubifitanye, ntabwo ari we muyifitanye. Ariko se wa mugabo, kuno uri guteza akavuyo mu rugo rwanjye, akavuyo guteza nakiki? Kiza amahirwe uraje. Urambonye nyine. Ndashaka gitano yanjye. Gitano yawe? Ariko shafra, ntushobora kwihangana nibura n'iminsi twavuganye ikagera. Njye navuze ngo ndashaka extano yanjye nta kintu. Ubuze mu minsi ibiri twavuganye ntabasaba kugera. Ibyo by'iminsi ibiri umbwira ni ibiki? Extano irakenewe kuko nakubwiye ko ari impamvu ikeneye kandi mu buryo bwihutirwa. Nasubira ngo nyibyare wowe, urajya ngo nyibyare. Kubera iki sinayiguhaye? Urumva? Ni extano yanjye nshaka. Uyu mugabo ni umunyamafuti, uyu mugabo ni umunyamafuti. Utangira kuntukira mu rugo rwanjye se shaka. Urugo rwawe se urugo rwawe iki? Munye ko ari iwanjye. Harya ngo inkoko iri wabishonda umukara. Wakora iki se wowe? Nta kintu kimwe wakora. Ndashaka extano yanjye. Nturega. Njye nta wowe uzi ibintu n'ubukira nabyo urabizi buriya. Ibintu nabyo urabizi. Ugenda ndavanganye ijyanye. Kora ko extano dufite bari abakobwa. Wati n'abahiga. Njyewe nikize abakobwa nabaha extano njyewe. Ntabwo nakuye ko extano ifite abakobwa igomba kujya kuyaka abakobwa bakayibona. Njyewe nikize abakobwa. Ni abakobwa ifite bana nyabo. Ubundi se extano yanjye itumwa n'abakobwa. Ifite umukobwa witwa Aria n'undi bita Marina. Uwo mukobwa nayimuhaye gute? Ariko watikureza akava wawe. Extano agaciro kayo urakizi. Biri kuri extano. No merekeza tujye kubareba ureko ko nazana extano yawe. Nkwerekeza bujyane. We genda bashaka. Okay, sawa rero byo ndi mutabishaka. Ese ubu ni ngura tugende. Nyura hano. Tugende. Jya imbere tugende. Reka sandali zanishaka. Imbere tugende. Mukanga iki? Wowe ibintu biri kuri extano urabizi, uzi agaciro kayo. Iri extano nibura umenye ko nawe ushobora kwiza. Uzabaza ntabwo bajya bana. Kubeshye wowe. Tugende nyine. Ndetse no muri sayiko je imitwe y'intoki zabo. Tugende nyine tujye kwiza. Jya imbere nyine uzaho njyanye. Tugiye kukarangiza ibibazo byanyu. Nyine tujye kurangiza. Tugere ko njye ntaga. Ntacyo nasi tugende tugende. Buriya rero Papa Roje njya himbiraho ariko uriya mugabo gusa ntabwo bari gukiranuka pe. Ahubwo se kumvaga ari kuvuga ibintu ngo by'ama extano ngo arashaka extano kandi extano nzi ko habaho ibintu by'ibifilime n'ibiki. Buriya rero Papa Roje tumaranye imyaka 20 ari umufotogarafe ukomeye, afotora amakwe, afotora inama zikomeye, ibyo byose rero barabifata bakakubika kuri extano. Buriya ni ikibazo gikomeye iriya extano ni ikibazo gikomeye. Ibaze ko njye numvaga wakundi DJ nawe avuga ngo uzana extano ngo nshyireho filime ngo n'undi bikure, numvaga nyine ari byo nyine bihaba. Urakamara nyine. Wagera unzanire ji ninywere ndumva ntameze neza. Ku munsi wose. Yewe ndashaka. Ariko nuko ushaka iki? Ariko Frank, ubu igihe dukoranye n'igitoya koko imyaka dukoranye n'imikeya. Urushaho kumagata bigeze aho. Nese ubu wonzanye kugira ngo bigende bite? Uzanye bigende bite? Urambwiye uti tugende nkwereke extano umuntu nayihaye. None ugeze aha ngaha ngo utangiye guhindura indimi. Urahindura indimi ziki? None se wikora akajya kureba bari abakobwa, urumva? Mugiye kwakora iperereza. Bagwaga iperereza muri rwego. Umubwire Papa Roje twumvikane kandi tunubahane. Jewe ndavuga ngo ndashaka extano. Ibiri by'abakobwa sijui ngo kugera iwawe ibyo simbishaka. Njye ndashaka extano. Mana nubakabye kabisa. Nabyo biki? Nabyo biki? Uko nukabye rwose. Reka nkubwize uko nkukuri inzira ku murimo. Oya kubera ko utazi agaciro k'ikintu. Narakwizeye ntabwo uzi agaciro k'ikintu ufite. Igihe wagiye ujugunyanga aho ubonye. Ibi biraza kukubyarira amazi n'ibisusa. Ubuse ko wabifashe ukazi wanjye ukasebya imbere y'umugore wanjye. Uvuga ngo ngiye ngo mbanagiye mu nda. Ura nibyo byari bigufitiye akamaro no gushaka agaciro. Yemeze ko wagiye mu nda. Nakubaje impamvu extano yanjye yageze kuri izo ndaye. Ubundi ihagera ite nyine? Nese wavuga imbere mu wanjye ngo bigende bite? Ahubwo se buriya karuko masanze umugore ugira ngo nari kwava tutarwanye. Tukarwana ezo ura no wakubita. Wowe se wandusha ibiro. Wewe urundusha ibiro ubwo. Shana ukashaka. Mana ibintu by'iterabwoba ntabwo bikiba wangu. Urumva. Reka noneho nkugure inzira ku murimo. Nurenze isaha utabonye extano utekereze ko ugiye kujya mu kuzimu. Urumva. Aka karakomera mba nago mwana. Umva reka twajya ngo ni zabu zamanutse. Umva isaha imwe niyo nguhaye bana kandi sohokera mu modoka jya vuba. Nta soni. Urabona imodoka njye ntabwo njye mfite imodoka. Wagiye muhamwe abantu b'agaciro. Urajunyirije imihanda ngaho uneretse imihanda. Genda se genda. Manu uzasuzugure man. Nanjye ziparitse hariya. Ntago wanirwa wowe. Toka na wewe. Wakinga genda genda genda. Genda nyine. Bana ubukorya ngagenda hoje. Baby, cheers. Cheers. Hanyuma se bimeze bite? Sha bimeze neza gusa njye muri njye ndi kumva natuje pe. Ntabwo utuje? Ndi kumva mfite ubwoba pe. Ese chérie, ufite ubwoba bw'iki? Babe, external yabaye external, umuntu wese external, ibaze ko na Marina yambaje external n'abantu bose nazi ngo external yabaye external. Ufite ikibazo cya external ndayifite ariko. Ngo? External ndayifite. Ariko Mr. Frank, ntushobora kunyumva ko ikibazo nagize nk'umuntu w'umugabo w'inshuti yanjye. Ukanyuma bazi ukama n'amahirwe kunyumva bazi. Ariko si ibibazo byo ni ibihe kweri Papa Roger? Byatuma ukomeza kugenda unzungukanya unyirukanza ahantu hose kweri. Oya nshuti yanjye. Mba nkubwire. Iriya external wowe urimo urakina n'iriya external. Iriya external urimo urakina ne. Njyewe undi hafi kujya muri gereza kubera external. Wowe urimo urakina n'ibyo bintu ntabwo ubizi. Cyangwa se ntanajyayo. Umuntu wese wekuje imitwe y'intoki ni ukuri ko Imana agahita ajya mu kuzimu. Frank, urabizi dukora imyaka irenze 5. Kandi twakoranye projet nyinshi kandi zigenda neza. Ntabwo iyi ngiyi yari ya failing, sibyo? Kandi nanjye uretse ko ya projet ifite amafaranga. Ubu se nyine naza amafaranga. Nibaza impamvu nyine buri munsi ikibazo amanywa nijoro. Umuntu w'umugabo umva ikibazo nagize. Uzi ukuntu byangendekeye mu Rwanda. Nari nibereye mu rugo cyanjye, urabizi nkunda kwibera mu rugo akazi kenshi nkwakorera. Hagwa akavura k'akajoshobo. Ngiye kubona mara gukonkomekesha inkumi 3 zikeye z'ibitonore ndugu yangu narazibonye. Nanjye urabizi amerwa nyarusha imbwa rwose. Ndavuga aba ngaba rwose ntabwo bancika. Kubera ukuntu twihuse shawe, ese bintera icyaka. Icyaka muri iyi mvura? Mu mvura se bivuze kutanywa? Ahubwo arata papa mwiza. Abo cyo kunywa kiraharitse kuko murabona urwo nk'urwanjye rwize gutya n'umugabo w'igikwerere nkanjye habaramo icyo kunywa. Batuduye icyo kunywa mbakubita icupa rya Hennessy abana baranyoye, ariko nagira kubitanga nk'aba cyakoze hande urazi ko umudamu yarajyanye abana ye ku ishuri iremwa se byoroshye sha abana baranywa yamaze gufatisha bigeze nka zino saa 2 gutya batuduherekeze duherekeze tujyane mu rugo. Inzu ndafunga fata agasokoshikanye nambara gutya kari karimo external yawe kari kari mirwa nyiva mu kazi ubwo harimo n'amafaranga n'ikofi na telefone ndabayerekeza mbageje iwabo turanywa ndahemba barashyiremo ikinini cya Feneriga mba ndaryamye. Arangira n'abakobwa babiri bari batatu umwe sinzaro bamwohereje ngo arajye kure bene wabo ndana n'uwo bita Aria n'uwo bita Marina bamwe nabona nabagezeho izo ninja nizo ngizo ndugu yangu mu gitondo babyutse babaye babushari nawe nimba aribo nararanye nabo nimba ari amagini biranyerera ibazo bamaye amazi ari mu rusenda ndugu yangu ngo ninyuhagire. Kiragana he bamaye amazi ari mu rusenda ntibashaka kunyirukana simbizi naroze numva noze piripiri gusa narariwe baraza mbese bangore iyicarozi ko n'iyicarozi niko nayo wowe ufite external cyane rwose. Baby external wayikuye he? Se kuyigira urumva ari igitangaza. Ushaka kumenya aho nayivanye? Ni Sonia wayimpaye. Sonia se mwahuriye? Urumva ushaka kumenya uburyo yayimpaye? Ahubwo ngiye kukubwira ikintu. Umbabarire bigume hagati yanjye nawe ni ibanga. Banza umbwire uburyo ki wabonanye na Sonia. Sonia yayiguye gute byagenze bite? Ariko siko ngiye wowe na Sonia amaze kubakeka. Maze iminsi mbitekereza ahantu hose Sonia yaraha muhamagara akanga kumfata nkamushaka nkagiye waba akanga kumfata. Gerageza tuza basi nkubwire. Ngiye kukubwira ikintu ariko umbabarire ntuzagire umuntu ubibwira. Ni ibanga nkubikije. Sonia namwishe. Ngo? Ubu tuvugana ari iwanjye. Nta muntu uri kutwumva mana, ariko that's it, namwishe ari iwanjye. Ahubwo nagira ngo ninjira uze kumfasha tuze kujya kujugunya umurambo. Ucece ntundaburize. None se ushatse kumbwira ko iyi external iri gutuma abantu bapfa? Ntabyo uzi. Iyi external urayizi. Kandi ureka kugenda ukenguza, nanjye mfite ubwoba mana, ariko ntikarume. We tuza mere nkaho nta kintu cyabaye. Nijoro uraza umfashe tujye kujugunya uwo murambo. Ariko so niwe namurangije. Ariko se uretse ntabwo narangiza. Bwageze no ngeze cyo gutaha ndacomoka na telefone sinayibuka. Ngeze nko muri metero 30 niba ko nsize telefone yanjye mu bitaro turundagaruka. Uzi nasanze telefone bayijagajaze baneze kamera muri telefone barayifashe ko nasinziriye. Kuko bigaragara ko mu mashusho twanyagaje insunduro. Kuko harimo amafoto ndi kubambura sa ndi kubasoma nambaye n'ubusandugu yangu mu video yose byabaye. Bayafashe muri telefone yaje barayoherereza muri telefone zabo. Kubaka telefone byabaye intambara. Nabonye telefone mitancomoka nagenda. Bazigamwe nzabahenga miliyoni 2 kugira ngo basibe ayo mafoto. Mbona ari ibintu by'ibinyoma ndabihorera nagenda. Ngeze mu rugo nibwo natekeye ni wakona external irimo. None uyenyuce ndavuga mana we. External y'abandi. Kwibaka abantu twatsi umwaka mwe baye miliyoni 2 baranzoka to n'iki n'iki. Ndugwangu nuko byangendekeye telefone external ifite ari ikafite na Marina ndabizi neza no bayifite ahubwo we mfasha dushagure twayibakuraho. Twaye n'ikibazo gikomeye. Byatari ndugwangu. Ntabwo wigeze ubimbwira. Ntabwo nabonaga nawe ufite umujinya. Niba ari ibyo ngibyo rero reba guha akantu. Urakoze cyane. Reba guha akantu. Nurumva none reba guha akantu. Noneho ukoresha ushoboye nawe ufashe sibyo? Ndabizi neza ko basanzwe external kandi ndabizi neza ko ntayo babuze barayifite gwashaka. Bafite ikintu bashaka. Waiter, tuzanira akantu. Marina. Sha nakubeshye nubwo nakuzanya aha ngaha ariko umutima wanjye ntabwo utuje. Harabura iki se kandi baby? External yabonetse, you have to enjoy. Why not twishimye? Akuzi kugira ngo external iboneke igitambo cyatanzwe. Igitambo? Cye gitambo. Ariyo byagenze gute? Akuzi. Ariyo byagenze gute? Uzi ko Sonia iki? Ariyo utabuzanye iyo mikino hano. Utaza kuzana iyo mikino hano. Numbwiye ko Sonia yapfuye. Urarira iki? Uzi ko natwe ibyo bintu bishobora kutugiraho ingaruka nimba Sonia yapfuye. Uzi ko dushobora gufungwa kubera ibyo bintu. Wese byagenze gute? Wese twebwe hari ubwo ari twe twamwishe. Sawa, uzagenda ubibwire polisi ko nawe wamenye ute ko yapfuye. Niki cyakubwiye ko yapfuye? Urekeye kurira aho ngaho kuko ayo marira uraza kuyarira muri gereza. Ntabwo njye bamfunga, ntabwo badufunga, ntabwo bishoboka. Ntabwo bishoboka ko badufunga. Ngambwira ikintu kiri butumere kutagufunga. Uzajya wica umuntu se nurangiza uzurire ngo ntabwo bagufunga. Byagenze gute? Nase ninde wamwishe? Uzi mfite umupango, mfite igitekerezo. Sheri, mimi nafurahi sana haki ya Mungu. None se bamubwire nukuri kw'Imana. Ngenda shaka gutana nawe no munsi y'ijoro tukararana rwose. Nabitoye iki ufite 80? 80? 80,000? No. 80 si ndabangura ikibanza, ndabangura imodoka si, ndabangura ubwato si, ndabangura iki. Wapi ba 80 menshi.